tuvuga rero amatora ari mu kwa kabiri nk'uko mwabivugaga, ubundi tuyita amatora y'inzego z'ibanze n'inzego zihariye. Twari twahuye rero ngo turebere hamwe ibijyanye n'ayo matora, turebere hamwe uburyo twafatanya kuyategura, ariko cyane cyane twareberaga hamwe nabyo twanabasabaga kudufasha gukangurira abari muri ziriya nzego zabo kwitabira amatora bakazatora, ariko bakanazitabira gutanga kandidatire mu myanya itandukanye zatorerwa, kugira ngo muri rusange n'izo nzego nazo zikomeze kugira uruhare mu bijyanye n'imiyoborere muri ziriya nzego z'ibanze. Wenda ku ruhande rwa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora, imyiteguro aho igeze, bihagaze bite? Hari ukwikosoza ku mariste, hari amariste y'itora, byo byaba bihagaze bite kugeza aka kanya? Imyiteguro yo irimo iragenda neza nk'uko wabivugaga. Amatora ni mu kwa kabiri, hasigaye amezi atari menshi. Imyiteguro rero y'ibanze byinshi twibandaho ni nk'ibyo byo gukangurira abaturage no kubigisha amatora tunyuze mu byiciro bitandukanye, nibyo twatangiye kandi bikomeza bigenda neza. Ibindi biba bijyanye no gushaka ibikoresho by'amatora bitandukanye bikoreshwa muri ayo matora, ibyinshi byamaze gushakwa. Ibyo mwavugaga by'amalisiti y'amatora nabyo birimo birakorwa. Guhera mu cyumweru gitaha turatangira gukangurira abaturage kwikosoza, kureba ko banditse ku malisiti bitari ko. Noneho icyo tuzakora ubu, ntabwo tuzafata amalisiti itora ku mpapuro ngo tuyajyane mu midugudu, mu tugari tuyamanike nk'uko bisanzwe, kubera bino bihe turimo byo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19. Ubu tuzakoresha ikoranabuhanga, abaturage bashobore kuba bakora ibyo ku matelefoni yabo. Abafite amatelefoni, ntabwo ari ngombwa amatelefoni yagezweho yitwa smartphone, telefoni iyo ari yo yose yabikora. Ndetse n'abashobora kuba imashini zisanzwe za computer cyangwa laptop nabo bashobora kubikoreraho. Ibyo nibyo muri iyi minsi tugiye gukora, ukwezi kwa 12 amatariki asigaye ndetse n'ukwezi kwa mbere kose, kugira ngo abaturage kuba bakwiyandikisha bagene kuri lisiti y'itora.